nizere ko mumeze neza aho muri hose by'umwihariko nibura umukunzi wa Easter TV Show turagusuhuje cyane kandi tuguhane ikaze mu kiganiro cyacu cyiza cy'urukundo cy'imibanire aho ugenda urushaho gusobanukirwa n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. So uyu munsi rero tunatinye tugiye kurebera hamwe ibintu ushobora gukora umukobwa akakwizirika, umukobwa agakomeza akagukunda cyane ubuziraherezo. Si ni ibiki nakora umukobwa mu by'ukuri tukagumana tukarambana umukobwa handi atajya mu by'ukuri kuba umukobwa yagenda cyangwa se yagusiga mu rukundo. So uyu munsi rero nibyo tugiye kureba hamwe. Mbere na mbere niba uri mushya kuri Easter TV Show turakwakiriye cyane kandi tukwibutsa gufungura inzogera y'umutuku ariyo subscribe ukandaho rimwe gusa. Reka twizere ko wamaze kuyikandaho niba uri mushya. Kandi rero abasanzwe bakunzi ba Easter TV Show ukibona iyi video kandi yo like. Reka twizere ko wamaze gukanda like hanyuma ujye no muri comment uze kutubwira mu by'ukuri igitekerezo cyagufashije cyangwa se uko wabonye video yacu birushaho gutuma mu by'ukuri dukora cyane. So rero tudatinze mu by'ukuri ikintu cyabi ushobora gukora umukobwa akakwizirikaho cyangwa se umukobwa agakomeza akagukunda cyane. Mbere na mbere niba ushaka ko umukobwa ubundi umugumane cyangwa se akwizirikaho, mbere na mbere banza umenye ngo umukobwa ubundi aranyishimira. So uyu mukobwa ubundi ari interested kuri njyewe. So rero ntuzifuze ko umukobwa muzakomeza mu rukundo umukobwa atakwishimira. Ugomba kubanza ukamekinga shuba neza ko umukobwa ubundi kanyiyumva, umukobwa akwiye anyishimira, umukobwa akwiye ahunze. So rero iki kintu iyo wamaze kukimenya menya ko ari cyo kintu cya mbere burya gishobora gutuma umukobwa ubasha kumukomezanya mu rukundo. So rero hanyuma ikindi kintu gishobora kugufasha nanone, akenshi niba uri umusore nanone niba uri umusore w'igikundiro cyangwa se umusore mu by'ukuri akenshi uzi kwitaho cyangwa se umusore usobanutse, burya biroroshye cyane ko umukobwa umukobwa azakuguma. Biroroshye cyane ko wa mukobwa uzamugumana ibihe byose kuko burya abakobwa benshi bakunda abasore b'igikundiro, abasore mu by'ukuri bazi kwiyitaho, abasore kenshi mu by'ukuri nyine wa musore uzi kwita ku mubiri, wa musore uzi kwita, wa musore umuntu wese yakifuza gukundana. So rero akenshi abakobwa mu by'ukuri icyo kintu kirabakurura cyane, umusore uzi gucisha bugufi, umusore wiyubashye. Icyo ni ikintu cyiza buri mukobwa wese abareba ku musore mu by'ukuri akumva aramukunze, akumva ko yifuza kugumana nawe ubuziraherezo. Nanone ikindi kintu cya kabiri rero gishobora gutuma umukobwa akwizirikaho igihe cyose nyine mu by'ukuri bikazatuma kuba hafi, akenshi niba uri umusore ufite nyine amahame yawe ugenderaho. So rero icyo bigusaba aha ngaha, ugomba kuba umusore ufite amahame yawe ugenderaho kugira ngo wa mukobwa ubashe no kumwereka ati njyewe mu by'ukuri ngendera kuri aya mahame, ngendera kuri ibi ngibi. So ariko nabwo nyine umva umukobwa ugomba kwereka cyangwa se kubwira amahame yawe ugendera cyangwa se umurongo wawe ugenderaho, ni wa mukobwa wakwishimiye, ni wa mukobwa uri interested kuri wowe, si wa mukobwa nyine mu by'ukuri ugufitiye feelings. Apana, ntabwo uzafata umukobwa wese tumubwiye ngendera cyangwa ngendera kuri cyangwa se nifuza ko urukundo rwacu rwagenda gutya. Birasaba ko ari wa mukobwa wakwiyumvisemo cyangwa se wa mukobwa mu by'ukuri nawe ugufitiye ibyiyumviro. So rero iyo umukobwa nyine bumva yagukunze ukamwereka nuko ibyo wanga n'ibyo ukunda mu rukundo, nabyo birabafasha cyane kuko akenshi niyo agiye gukora ikintu nyine azi ko kikubangamira arakireka kugira ngo mu by'ukuri rwa rukundo rwanyu rukomeze rujye imbere. So rero icyo ni ikindi kintu cyo gishobora kugufasha. Nanone ikindi kintu cya gatatu gishobora gutuma umukobwa akwizirikaho cyane ni ukumwitaho. So niba mu by'ukuri umwitaho ukamumenya kuri buri kimwe cyose, wa mukobwa mu by'ukuri azakomeza akwizirika, wa mukobwa nta handi azashaka kujya kuko yabonye king, yabonye umuntu umufata nka queen, yabonye umufata nk'umwamikazi. So nta handi azashobora kujya kuko byose azabibona kuri wowe.
azakiyakenera rwa rukundo akeneye urarumuha nta handi azajya. Hanyuma rero nanone ikindi kimbere ko tukigeraho, niba uri mushya kuri Esta TV show, reka twibutse gufungura izo nyira mutugu, gukora subscribe kandi reka kugira ngo urusheho kubona ibiganiro byacu mu gihe cyose twabisohoye. Hanyuma rero ikindi kintu nanone gishobora gutuma umukobwa umukipinga iruhande rwawe, kenshi niba uri umusore ukunda kuremera umukobwa udushya, so niba uri umusore ugira creativity mu rukundo, ese mu rukundo rwanyu ugira creativity, ese mu by'ukuri ubasha gutegura umukobwa udushya tugiye dutandukanye kugira ngo mu by'ukuri ubashe kumwiyegereza. So shaka udushya, burya abakobwa bakunda utuntu nyine dutandukanye, shaka udushya. Niba ari ahantu bamusohokanaga, bahindure mushakire ahantu heza. Abakobwa bakunda ahantu hari view, nyine ahantu heza hatuje. So rero ugomba nyine gushaka ikintu uhindura. Niba hari hari surprise mukorega runaka ushobora kuyihindura, niba ari gift wamuha ugomba kuzihindura ku buryo abona ko harimo change, abona ko harimo creativity mu rukundo. So wa mukobwa ibyo bintu bizakomeza bigende bimukurura kuri wowe, hahandi atazigira yumva ashaka kujya ahandi cyangwa se yumva yakunze undi muntu. So abakobwa kenshi bakunda umuntu uhora ukreye ibintu bishya, uhora ukreye utuntu dutandukanye dushya ku buryo atureba kumva agize attention kuri wowe, atureba kumva mu by'ukuri ntiyifuza kuba yajya ahandi, ntiyifuza kuba yatanga n'isegonda ku wundi muntu cyangwa se umuntu uta ku wundi musore. So rero utwo ni utuntu tuzagenda tugufasha gutuma umukobwa akwizirika cyangwa se aguma iruhande rwawe ubuziraherezo. Nanone ikindi kintu gishobora kugufasha nanone, niba umwereka ko ikindi kintu gishobora kugufasha kugira ngo umukobwa umugumane, so shaka ikintu cyose wakora ku buryo utuma wa mukobwa agufuhira mu rukundo. So sinkubwiye ngo ujye kumuca inyuma, sinkubwiye ngo mu by'ukuri ujye gutereta abandi bakobwa, ariko byibuze shaka akantu mu by'ukuri gatuma agira gufuha mu rukundo mu by'ukuri, bitume yumva ko agomba kugumana, bitume yumva ko agomba gukora cyane cyangwa se kukwitaho cyane ku buryo nta wundi mukobwa ushobora kugutsindira. So mu by'ukuri ahangaha ushobora kumukina ka game runaka, ukaba mu by'ukuri wapanga akagame n'undi mukobwa, ukaba mwamucaho cyangwa se mukaba yasanga n'urugero muri kumwe, kugira ngo umutere nyine ifuhe ryiza, ifuhe ryo kumva ko agomba nyine kugukunda cyane, agomba kukwitaho cyane ku buryo yumva ati nshoboye ndangaye gato wa musore uzi ko bashobora kumuntwara. So rero iki kintu kizatuma wa mukobwa umugumisha iruhande rwawe ku buryo atazigera abasha kuba yagenda cyangwa se yasanga undi musore. So utu ni utuntu ushobora gukora duto, kandi wa mukobwa mu by'ukuri ukamugumana, ukamutsindira, akaguma iruhande rwawe. So rero jya wiga utuntu dushya mu rukundo ku buryo wa mukobwa ukomeza kumugumana iruhande rwawe, wa mukobwa akomeza kugumeho, ntabwo azigira yifuza kujya ahandi hantu nk'uko utwo tuntu. So reka ngushimire cyane we twabanye muri iyi video. Wowe ukunda ibiganiro bya Esta TV show, wakoze cyane kurebana natwe iyi video, kandi nkwibutse gukanda subscribe niba uri mushya. Na hanyuma rero abasanzwe nabo bakoze subscribe, kandi like ukoresha kugira ngo urusheho kubona ibiganiro byacu mu gihe cyose twabyaprodinze. Ndabakunda cyane, ndabakunda cyane. Imana ibampere umugisha aho muri hose.